Ndanjugorera umubuhugu nk'abataramye ndanjutaruka mu bite tugatangara ngukundira amabara yawe aziramwe ibizinga ururabo nyungwe yawe narugira ndanjugorera umuhogo nk'abataramye ndanjutaruka mu bite tugatangara ngukundira amabara yawe aziramwe ibizinga ururabo nyungwe yawe narugira ibyonde birashogoshera mu mashami y'imishayishayi ibyo ndabibona ngashira irungu ibyonde n'impundu impundu ziravuza ingoma mu mashami y'imungo umuziki ndawumva ukanyura amatwi ngahureba izo nguge ziramanuka uko zimanutse hariya kuri muhuri zigeze mu kabande ziricara nintera umugwi wanjye gatera umugwa handi ngo umuntu n'ingundi yazanye ibya demokarasi ngo umuntu wese n'ingundi nintera umugwi wawe ndatera umugwi wanjye nintera umugwi wanjye ndatera umugwa handi ngo umuntu n'ingundi biheha kibivuga intari mutera urwara mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako muri uyu munsi rero ndagira ngo tuganire kuri ibi bintu bikurikira nk'uko bisanzwe murabizi ko kwa mako hahora utuntu tumeze nk'udushya ariko ntabwo ari utuntu tudasanzwe ntitwatuni dusanzwe kandi ikindi ni ibitekerezo byanjye uko mba mbona ibintu ubwo rero naha aka kanya kugira ngo tuganire reka mbanze nzamure aka karirimbo ariko kandi mwumvise ko hari akandi karirimbo mako ari gutunganya ari kugerageza gutunganya aka karirimbo rero ngatuye abanyabweye ngatuye rwarunganwe ngatuye babatama bahora baseka babona nk'usangira urubyiruko mbabwira nti tujye kuririmba twidagadure dore nibwo buzima abambari ba FPR ati dore nguyu bikindi yatangiye kuririmba ibyondi yatangiye kuririmba inguge yatangiye kuririmba impundu ari kuririmba amashyamba ati uyu nguyu azavamo bikindi ariko nahitaga mbonaho byerekeza kubera ko bangeze amajanja kenshi bashaka ko ahahise hanjye harangirana nanjye kazoza sinzakaronke ariko narabibonaga benshi bari bihishe mu madini abandi bihishe mu mashyirahamwe atandukanye ariko ibyo narabibonaga ako karirimbo k'ibyondi rero ntabwo nshobora kukibagirwa kuko hari benshi banyibukiraho rwarunganwe rero ibyo bababwira ko nshobora kuba nanga igihugu siko biri ahubwo ndanga ko bakomeza kutugira imfubyi n'abapfakazi ngo ubundi twemere ko imiryango yacu yari mibi aribo bakoze amakosa reka rero twumve aka karirimbo kandi ndaje mu kanya dukomeze reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe mwumviremo reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe mwumvireho reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe mwumvireho ubihehe bihehe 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 reka mbacire umugani ubaganira kariho reka mbacire umugani namwe mwumvireho nintera umugwi wanjye ndatera umugwa handi ngo umuntu n'ingundi yazanye ibya demokarasi ngo umuntu wese n'ingundi nintera umugwi wawe ndatera
wanje ntera umugwi wanje ndatera umugwa handi umuntu ningundi bihe hakibivuga intari muteru rwara bihe hakibivuga yemwewe intari muteru rwara imutambi kurwara warundirura huko biruti kuramujisho oriranagana mazumwa minyishamba aha muri nyamaswa itegereje nyamaswa bona zibaye bikange ahamagara gakwabu ko kagabanye nyamaswa kabakame karacenge nkuko bisanzwe rero reka dukomeze twumvira ku karirimbo kwitapi ubundi ibiganiro bikomeze kuko niko mako bisanzwe niko mbikunda numva bimpereza kabaraga ko kugira ngo mbe nakomeza gukora ibiganiro byanjye murabizi neza ko rero nikundira ahantu hari amahoro hari umuziki ariko atari ndomboro ya soro mu masasu nkunda rero amahoro nkunda umuziki ibyo ngibyo sibanga nuko kurimba binanira kwandika bikananira ariko ndabikunda nkuko bisanzwe rero mwumvise ko nababwiye ati hari akarimbo ndi gukora kubera ko byabaye ingorane urabona ko kugira ngo mfate umwanzuro uko ngomba kwiga uko batunganya umuziki nkiga uko ngomba kugira studio yanjye ntabwo ari uko ama studio yabuze ahubwo n'imbogamizi nahuraga nayo bamwe bakaguha rendezvous ati simpari abandi ati ohereza avance umara kuyohereza ati sindi hano ndi mu Bubiligi ndi New York ndi bikagorana rero ndavuga nti uko byagenda kose hatazagira n'unyubikira muri studio ahubwo reka ngerageze ndebe ukuntu nange nakwiga uko najya mfyondaho kugira ngo ibyanjye bitungane kandi si kuri irevo bizaguma nzatera imbere ndabyemeje ndabizi neza ikindi kandi biramfasha kubashikiriza ibyumviro bya mako uyu munsi rero ndagira ngo tuganire kandi tuganire kuri ingingo ivuga ngo ese abo tubona inzego zibasira muri kwa gucana ku maso bahagurutse bagiye wabona mako bahagurutse bagiye wabona twagira mungu bahagurutse bagiye wabona nkore gutya bahagurutse bagiye wabona ngire gutya bahagurutse bagiye wabona byari gutya ibyo byose murabona ko hariho ikintu hari agahaze niko mu kirundi bavuga hari agahaze hari cyo bigamije ariko kandi nkibaza ngo ese aba bose bibasirwa abo bamako n'abandi murabazi ni benshi cyane abo bose bataka imiryango yabo mbere bamwe bakubwira ati no mu cyumbi wawe turahazi aho utaturahazi ati munsi twakugombye tuzahuhitana aba bantu nibo bishatse kuvuga ko ari abakozi nibo twemeze neza ko kuba bamako bahigwa bakavana intera hamwe zigize abanyarwanda z'abakongomani zo kumugwi wa FPR bakazivana hano zari zona n'ahandi ati muve muri Amerika byakomeye abahungu ba mako n'abandi baraho ngaho batangiye kuba reportinga wowe rero wa makuru atubwira nuko wowe aho ngaho baza kugufata kandi uzi neza ko ibyangombwa byawe ari feke nujya mu rukiko turafungwa uradukwegera ibara ahubwo ngwino udufashe kwirukankana aba bantu bagomba kutwambika ubusa nuko rero bakamanuka bakajya iwabo w'abakunzi ba mako bakamanuka bakajya iwabo wa mako ngo hari byo bagiye kuvuga utohoza ari nabyo mbabwira ko umuntu ntabwo ashobora kukurusha iwanyu nta muntu ashobora kukurusha gukundwa na mama wawe utaramunaniye utari wa wundi ashira isoni wa wundi akubita umubyeyi we wa wundi aburabuza umuryango we uwo hari igihe umuryango umuheba ariko kandi aho wavukiye warahavukiye nubwo ntagize amahirwe yo kuhaba birambuye dore ndinze nsaza nta hantu nigeze nicara umwanya muremure bivanye n'amarushwa FPL yazanye dore ahantu maze igihe kirekire nahoze mbisubira munsanga muri Amerika mpicaye umwanya uruta wundi mwanya nice handi hantu hamwe nkavuga ngo ahanda hicaye ariko kandi muri Afrika niho nicaye igihe kirekire nubwo nta hantu nicaye imyaka myinshi nkaho nicaye ubu ngubu ubwo rero icyo nababwira ni kimwe hari ibintu tugomba kwitondera tukitonda kubera ko abo mubona bashogwaho izo ntera hamwe zabo abo nisi bitebo mukabona barahagurutse n'imiganda baragiye
ntabwo ari kuvuga ko aba bamba ko ari bo bakora no ahubwo abangaba kubera ko nabantu bavugwa nabantu bavuga kandi bakavuga ahababaza baba ndi batanga ibyabo na baba ndi bavuga ko hari ibyo bazi abangaba rero ni babi baba ndi bavuga ati kama mbaya mbaya aba ni babi ariko kandi twibuke neza ko nabakozi ba FPL muri ya mayeri bashobora kubyinjiramo mbere ejo mukabona bahateye no kubomora no kubomora aho bubatse cyangwa se aho imiryango yabiri ati murebe ti nanjye iwacu bahagize kubanteye kugira ngo batujijishe ivyo rero kuba mako aterwa ntabwo bihagije kugira ngo uvuge ko ari impirimbanye ko ahubwo ari umuntu adasanzwe huyasiko biri mwirinde rero n'umwanzi ataza gukina bene utwo dukino murabizi neza ko no kwirasa birasaho ivyo rero n'utuntu dutoya cyane ivyo ntabwo ari tike iguhereza ko wowe uri imirimbanye iruta izindi kuko hari abakozi kandi bakora mu buryo buri hejuru ndetse bagakoresha uburyo budasanzwe bw'amahera bwa mikoro n'umwanya wabo ndetse bagakoresha impano Imana yabahaye kugira ngo amabi y'inkotanye agaragare kugira ngo bijye kukarubanda kuko abazungu bazishyigikiye nibo baziteretse hariya kugira ngo zibasumire mu by'ukuri nta bushobozi inkotanyi zifite ahubwo n'abazungu baravuga bati reka rero tubafashe mukomeze mu rwanyo bene wanyu kuko ndabona ko amabanga yacu agomba kujya ahagaragara ibyo byose rero n'ibintu bigaragara n'ibintu umuntu wese afite ubwenge atagomba kwirengagiza uyu munsi rero nteruye mvuga ngo iyo bataza guhaguruka ngo batwika amavuta ngo bagende kubwira ababanyi abavandimwe inshuti ababyeyi bandeze abantu bo mu murenge wa Bweyeye ngo batangire kubabwira ati dore wa muhungu wanyu biki n'ibiki nari kubabara nari kuba ndi gusyera mu rucaca ahubwo nifuza ko nejo bashobora gufata nk'igihe kinyamakuru igihe bagafata za rushyashya zikamanuka nabo bakajyayo kugatwe kanje ibyo niho numva ko nabandi gukora umurimo ikindi nuko hari abantu benshi cyane bagiye bampamagara bambwira ati we mako rwose ko ubona aba bantu arabicanye waretse yaho wacejetse kugira ngo umuryango wawe utajya mu kaga narababwiye ngo uko mako ntekereza ntabwo izo ari impamvu kuko izimpinduka zizabaho hariho abantu batakiriho hari nabariho ikindi kandi sinshobora kwemera kugurana umuryango wanjye sinshobora kwemera kugurana ukuri sinshobora kwemera kugurana umuryango nyarwanda umaze gutikira ngo nemere ejo mbe umubeshyi kubera ko hari ibyo nahawe hari ibyo nabwiwe ndababwira ngo mugende mukaburi aho bazitse abantu muri Nyungwe aho bazitse abantu ku gikongoro ikibeho mugende mwitegereze mu Ruhengeri mugende mwitegereze ku gisozi abantu bahari ibihumbi n'ibihumbi bishwe na FPL jyewe rero nta muriyoni w'umuryango mfite igikuru nuko buri muntu wese ategerezwa kumenya icyamuteretse ku isi siko nkoraho sikomeze kandi ntawe byashimisha kumva ngo mama we bamwishe mwene so bamwishe mwene nyoko bamwishe aba babishe bashangazi bawe nabandi babishe siko biri ahubwo aho ngaho FPL ibikozi cyayizanye kuko yirwa yica ikarara yica ibyo turabibona gye rero makosi nkangwa ko mako nshobora kuba umuryango wanje ngo bawurimbuye ngo bagize kuko babakozemo nubundi nababwiye ko harimo abatwaye muri Nyungwe ngo bagiye gukura ibiti mu muhanda babatikura amashoka batikura amapiki barabica imfubyi ni nyinshi cyane rero kwa mako sibisanzwe ibyo ntiwabinkangisha ahubwo igikuru nuko igihugu kibaho kigakomeza ariko sinzapfukamira FPL ngo nuko yashyize umuryango wanjye kukagozi ibyo ngibyo ntabwo aribwo maherezo y'ubuzima ubuzima buzakomeza abariho bazaba neza ntabwo rero ibyo ngibyo ari ingorane ikindi hariho benshi cyane bafite ibitambo bikomeye hariho benshi bafite ibitambo bikomeye hariho bayingabire Victoire muzi abantu amaze kwicirwa uko bangana hari abandi banyepolitike nabo batangiye kugira ibitambo abo bose rero ntabwo bicwa kubera ko hari icyaha bakoze ahubwo abantu bicwa kubera ko bashaka kugerageza kwerekana ukuri ibi rero nkaba nshaka kubwira abantu ngo ibi byo guterwa ubwoba mubireke turabizi neza ko FPL mu mugambi wabo ni ukwica kwica kurimbura kurimbura ibyo turabizi abirirwa baburagizwa bahamagazwa ngo wa muhungu wanyu yavuze uku bazahamagara bacoke ahubwo nababwira ko igikuru
bankoreye umuti bagenda bakicara hariya ubundi bakashyira ibiro by'amastudio yabo ubundi bakavugira amakuru hariya abaturage nzi neza ko bari bazi neza ukuri bazi neza ko ntabyo mpimba bazi neza ibyahabereye kuza rero kubarindagiza no gutumwanya abaturage namwe narababwiye ngo kugira ngo ibintu bigende neza baje bakababwira ati bimeze uku nimwemera ati uriya interahamwe uriya n'umwanzi w'igihugu muririmbe iyo ndirimbo bagomba ubundi bagende ukuri kuri ku mutima ivyo rero nkaba nibaza neza ko umuntu utabyumva sinzi aho abatekereza sinzi uko aba ashaka gufata ibintu iki kintu rero kireze ko abantu batwihishamo nabo bakaba bashobora kuza bakitwaza ko ngo abahungiye twango ni babandi ngo bajye gusura iwabo mwitonde ejo umwanzi ataza ubundi akabyikika mu kiza avuga ko nawe ngo iwabo bahateye guhera aba ngo byagenze ku byagenze ku ndetse akenshi biranagoranye kuko usanga abantu bakorera iyo ngoma ni babandi wa wundi akubwira ati jyewe papa arafunze jyewe papa baramwishe jyewe abiwanjye bamerewe nabi ti mumfashe kumbe umuntu aje kuri misiyo umuntu aje kugira ngo abacemo ibice cyangwa se babahe twatuzi cyangwa se ikindi babarase babice ibyo rero mugomba gukanura nabwiye ngo byari kumbabaza iyo nyiza kuba nsera mu rucaca ariko ubwo bahagurutse bagarukana n'imiganda ntera hamwe zigahaguruka za zindi zibatiza abandi ibyo biranshimisha mbona ko hari icyo nakoze kakarimboro ngo ijisho rya bihehe murabizi neza ko bihehe yahawe kugabura za nyama yihaye kugira neza nk'uko amategeko y'uburenganzira bwa muntu abivuga ati umuntu angana n'undi ijisho barikuyemo ubwo rero baturage aka karimbo nakanyu mugomba kubigira nk'abakamenyene kuko iminsi ntabwo ari myinshi isigaye iminsi si myinshi isigaye kuko igihe kizagera abantu biruhutse kandi amabi yose inkotanyi zakoze ndamya neza ko aho bari gushora bo bamaze kwishyira ku karubanda bazabiryozwa kuko nayo inkotanyi zahunga naho zakwiruka ariko amasura y'abo bantu ntazayoberana cyangwa se inkotanyi zabirenza kugira ngo bataza gutanga amakuru n'uwo batumaga ngo ninde ibyo nabyo baba byiteguye uko bica abantu ni nako n'izo nkotanyi nazo zibigenza dore rero ikindi kintu nshaka kuvugaho muri aka kanya ingingo igira kabiri nuko hari abantu batabona ikibazo aho kiri abanyepolitike bacu bafite ikibazo bafite ingorane kubera ko baratinya kudomaho urutoki turabizi neza twese ko hari umuntu yateje amakubi wacu ntabwo ari FPR FPR nta ntwari ikora FPR nta bushobozi ifite FPR nta ruganda yari ifite FPR kugeza uyu munsi ntabwo yambaye ikintu kikingira ubutabera ahubwo uwabahaye akazi niwe dutinya kudomaho urutoki kandi abanyepolitike biwacu nabo ndabumva nkabatahura nkabona ko nabo araho bageraho bakababwa kubera ko bavuga ati jyewe ndi muri bihugu by'ubuhungiro muri bihugu nimukiyemo bihugu nahawemo ubwenegihugu gutsindirano ejo rero nkaza kuvuga ko Amerika yafashije FPR uyu munsi kiyifasha ndaba nikozeho ndaba nivanye naho narindi ibyo abanyepolitike nabyo barabitinya ariko siko wabiyobewe mwibuke neza ko hari abantu bashyizeho urukiko rwa rusha batugaragarije neza ko uwakoze genocide wayiteguye ni wa wundi batinye gushyira mu rukiko ibyo ngibyo rero ni ikimenyetso gifatika kubera ko washyize uriya rukiko mpanabyaha rwa rusha yanze ko bafata ba bantu bagirizwa ndetse Jari Brigeri yatanze ba ofisiye ahubwo bahita barasara ntabwo rero ari leta y'u Rwanda yasaze ahubwo ni aba barengerazuba abo bongereza n'abanyamerika n'abandi bafatanije nibo banze ibyo bintu icyo kintu rero bamaze kucyanga nuko FPR itegezwa kwishyura iyo fakture tezwa kwishyura iyo fakture bababwira ati nimugende rero mwebwe mutuzanira amabuye y'agaciro bitari ibyo turabatanze hariho rero ibiro bisigaje kuzura kugira ngo aba barengerazuba nibarangiza bivane mu mukino hari ibiro bya diyama hari ibiro bya
Korta, hari ibiro bya zahabu, hari ibiro bya kasegereti, hari ibiro by'amabuye atandukanye bitegerezwa kugira mu bubiko bundi nimubona bihageze niho muzabona ko abarengera zuba bazigosora ati FPL ni wowe wakoze ibi ikindi rero kiba kiriho murabibona ko baravuga ati mapping report bakayishyiraho ngaho ubundi bakabayibitse babatunarika ati nimugire vuba muzane ibindi nibi ubundi nibimara kuzura muzareba aho babera abagesera babwije ukuri ko abanyepolitiki biwacu ntabwo ari kubatabibona ahubwo nuko bavuga ati turajya kurega ariko nitwisobanura n'uyu arazamo uyu mucamanza arazamo biramuhama n'uyu biramuhama none tubigire gute nuko rero tugakomeza kubyina indirimbo imwe FPL ariko FPL nta bushobozi yari ifite nta nubwo ifite ikibazo kiri kuri aba ngaba babahaye akazi niho rero ubona ko FPL nayo bahita mu mutegati mwebwe amakuru ko yatangiye kumenyekana bagasimbira ku muntu bakica bagasimbira ku muryango bakawuzimya bagakora ivangura rikomeye cyane ngo bari guhisha ibyaha ariko ndahamya ndashidikanya neza ko biri mu nzira ubwo rero ibi bimeze nka babaturage n'ubundi bari mu gihugu nabo bavuga ati mama ko batubwira ngo nituvuge akabaro kacu kandi ababikoze ari watubwira ngo ni munyomoze bene wanyu turabigira gute bakemera bakavuga ko FPL ari nziza ari umucunguzi ku bintu bigenda neza barangiza bakibeshya ubundi bakajya ku gasozi bakarira ejo bakamubwira ati we ko twakubonye uri kurira uvuga ko ibintu bitameze neza bimeze gute umuntu akivuguruza murabizi neza ibyo wa mugabo nababwiye Asumani yaravuze ati wowe Tom Ndahiro nuzibe nuvaho bukeye rero baramubwiye ati ugasubira ahubwo wowe ntuzongera no kugaragara murabona ibyo ari kuvuga ibyo byose rero bintera gahinda kubera ko abaturage bafashwe gutekwa abaturage bafashwe bunyago nta kindi kintu bashobora gukora mu gihe natwe ubushobozi ntabwo mu gihe iyo wikubise kuri aba bazungu bakubwira ngo ibyo turabizi iyo bakubwira ngo ibyo turabizi ko bakubwiye ngo umwanya nturagera gusa ngashima intambwe abantu bagezeho ngashima intambwe abantu bagezeho bibohora kandi bahiga izo nkozi z'ibibi abantu ntibagomba guhagarara kugeza igihe abarengera zuba nabo bavuga ati abantu bapfuye ni benshi kandi turabashinjwa none reka duhindure ibintu gusa nababwira ko kubazungu ibintu bitari minyungu ntacyo bibamariye akaro rero mwareba iminsi rusesa bagena araho ari hagati y'amaboko y'abazungu y'inkiko z'abazungu n'amaboko ya FPL baragerageza guhindura ibintu ibyo ngibyo murabibona ariko ntabwo ari uko bananiwe kumukurayo ahubwo hari ibuye rya nyuma bategereje kugira ngo babe badusinzirije gatoya ngo hari inkiko ubundi yamabuye banze bayabone ntacyo bakibyara na FPL rero niho ibintu byose muzabona bigiye ku Rwanda ababigizemo uruhare n'abo bazungu bakiriho biragoranye kugira ngo binjize mu nkiko yarabanye politike babo barindira ko umuntu asaza cyangwa agahwera aho bagatangira kumucira urubanza adahari munyumvire uko bakora munyumvire uko batekereza icyo nakubwira cyo nubwo miliyoni 50 z'abanyafurika zapfa abakaronka inyungu bakaronka ayo mabuye y'agaciro abafasha guhingura ibyuma byinshi cyane bitandukanye ibikoresho bitandukanye ibyo ntacyo bivuze nkaba rero nimvisha ko abanyepolitike bagomba guhaguruka bagatangira kudomaho urutoki nta kurya iminwa kuko n'ubundi kubaho utariho ntacyo bivuze ntacyo bimaze ndumva rero naba ngarukiye ahangaha nk'uko bisanzwe mbabwira ngo abaturage mucane ku maso mumenye indirimbo yo kubyina ubundi ngo ishyaka riba ku mutima hanyuma abanyepolitike nabo bagerageze biyungunganye barebe uko bashobora kuvuga umwicanyi mu mazina naho inkotanyi ni abakozi baba barengerazuba aba bakoloni nibo bakora ibyose biri aho ngaho iwacu nibo bahisha ikinyoma nibo bashyigikiye ubwicanyi buri hariya mu nyungu zabo nabo batangire babivuge ukuri kwamye murakoze mugira amahoro y'Imana ari umukunzi wanyu mako tuzongera naho butaha tugorora izi ngingo idonido tuve imuzi n'imuzingo ibingibi nari mbabwiye kurikira ku karimbo rero mbasinzira mbabwira ngo ijisho rya bihehe
kagabanya nyamaswa kaba kame karakenga kihinduranya n'iminji ide ukonze gabanya uratwara uruhande maze urundi muhande urana abana basiga ide ukonze gabanya uratwara uruhande maze urundi muhande urana abana basiga ibihwaje kugabanya neza kuzi gukemura impaka ziricara kandi mu kinyabupfura undi yo zitamitse gutonora imbuto genda parike ya nyungu ufite ubutunzi sama kabya nkuruge narabibwiwe njya no kubireba narahanaye sama kabya nkuruge narabibwiwe njya no kubireba narahanaye mama we